Ngo ntabwo tugomba kurekura, turakomeza urugendo rwacu turukore mpaka turusoje. Hanyuma twaje kugera ahantu bita i Muyinga ataratugeraho. Noneho tujya gusaba icumbi rya kuryama. Tugiye gusaba icumbi, tugihagaze mu muhanda turi gutekereza uburyo ki turi bujye gusaba icumbi, nibwo twagiye kubona tubona aje ku yindi modoka, ariko afite ibikomere byinshi, yakomeretse. Turamwihanganisha, turamubwira nti: "Pole sana, ihangane, mu rugendo niko bigenda, niko biba." Hanyuma nyuma yo kumwihanganisha dukomezanya urugendo tujya kwaka icumbi, twisanga twagiye kuryaka ahantu habi. Tujya kuryaka ku murozi wari umurozi muri ako gace. Ariko burya nagira ngo mbabwire ngo iyo Imana iri kumwe nawe, ibyo warya byose, ibyo wanywa byose, ntabwo ushobora gupfa. Imana yari ibizi ko mu gihe nk'iki ngiki nzicara imbere yanyu ndi kuganira namwe, ndi kubashimira ku bikorwa mugenda munkorera bigiye bitandukanye, ku nkunga mugenda muha zigiye zitandukanye. Icyo gihe batugaburira ndumva.